nukuvuga ngo ugiye nabi wagwamo. Kirarangaye. Abatuye imirenge ya Rusasa, Cyabingo na Busengo mu karere ka Gakenke nibo bakunze gukoresha iki kiraro kiri rwagati y'imirenge ya Busengo na Cyabingo. Urebesheje amaso iki kiraro, imbaho zigitinze zimwe zavuyemo ku buryo urebamo hasi, ku rundi ruhande izindi zisigaye ari nazo abaturage bihengekaho kugira ngo batambuke, nazo ubona ko zisigaje igihe gito kugira ngo ziveho. Nanjye se ntabonye ko matinye kwanyura, singiye gukikira hariya. Ni ikibazo rero? Ni ikibazo. Kiraro cyo cyaduhahiraga ibintu bikava hakurya muri Musanze bikambuka muri Gakenke mu murenge wa Rusasa. None ubu ngubu ikiraro cyaridutse, imodoka zahagaze gutambuka, twazanaga ibisheke mu mashe, imodoka zikaturangurira zikabijana Musanze, ibirayi bikamanuka bikaza Gaseke tukabigura neza. None amayira yafunzwe kubera ikiraro cyaridutse. Ariko hano haruguru ngo hari n'ikindi cyangiritse. Nacyo cyarangiritse, nuko tuha ubuvugizi rwose ibyo biraro bigakorwa kuko ibintu byatuyobeye. Abaturage bafite ikibazo kuko imodoka zazanaga ibyo kurya zitakibona ko zitambuka. Urabona ibyuma hano byarapindamye kuri imodoka rigiye kugwamo ejo bundi. Yagiye kugwamo hano bazana imbaho barayatega bayikuramo. Kubona imodoka zirahanyura zaba zizanye nk'ibiribwa, namba zizijanye ibikorwa handi ugasanga ziraharigise, namba zitumije abaturage badatambuka. Umuntu nese uri kubona umuntu aguyemo yabaho yahita apfa, namba wenda akavunika. Ntaho ubuhahirane nk'ubu umuntu yagakwiye kujya mu Musanze cyangwa se no mu Masha, ubwo ugasanga ntibikunze mbese. Usibye iki kiraro cyangiritse gihuza iyi mirenge, muri metero 500 uvuye kuri iki kiraro hari n'ikindi kiraro cyangiritse ngo ku buryo abaturage banyura mu mazi aho kunyura ku icyo kiraro. Ni ibibazo abaturage bakunze gukoresha ibi biraro bifuza ko ubuyobozi bw'akarere bwabafasha kubisana. Zakuna ubwo kiriya kiraro cyakogwa kuko hari n'ikindi haraguru cyaridutse, ntitubona aho tunyura mu mazi, ugasanga tugiriye umurenge wa Cyabingo n'umurenge wa Busengo n'ubundi. Nyine uri kubona yuko ubundi byabaga nko guhendahenda zigacaho, hari yuko zigacaho ziri kugenda, ariko cyubakiye kikaba ari kiraro gikomeye. Ntabwo izo mpungenge zabaho, ntabwo umuturage yavuga ngo mbese ngo ndagira ngo umurengere gute. Kuri uyu muhanda wose n'uyu muhanda wose ejo bundi haguye imvura imodoka zirahagarara, bavuga ngo nibahagarika abagenzi barahagarara. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke, Mukandayisenga Vestina uyobora aka karere avuga ko bohereje itsinda ryo kureba ibibazo biri kuri ibi biraro kugira ngo havugutwe umuti w'uko byakubakwa. Abatekinisiye ndumva baravuye bagakora inyigo, tugiye kureba ikintu tubikoraho byihuse, ariko zose twohereje abatekinisiye kandi bafite imibare n'ibyo bapimyeho. Ubwo natwe icyo dukora ni ugukoresha ibyo bapimye tukihutisha kugira ngo inzira ikomeze igende mu neza, ikomeze ibe nyabagendwa. Kugeza ubu iyangirika ry'ibi biraro ngo biri kugira ingaruka ku bahinzi bashaka kugeza umusaruro wabo ku masoko, kuko ubwo twari turi kuri iki kiraro imodoka zimwe zazaga zahagera zikabona cyarangiritse zigahita zikata zigasubira inyuma. Umuhoza Honore, Flash TV mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.